bana b'Imana nimuhumure dukomeze dushakashaka Imana ubudahwema. Turabifashwamo n'amasomo atagatifu yo kuri wa kane w'icyumweru cya gatatu cya Pasika tariki 22 Mata 2021. Isomo rya mbere niryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwa w'8 murongo 26 kugeza kwa 40. Muri iyo minsi umumalayika wa Nyagasani abwira Filipo ati, haguruka ugende werekeje mu majyepfo unyure mu muhanda umanuka i Yerusalemu ujya i Gaza, ubungubu ukaba utarimo abagenzi. Filipo ahera ko aragenda. Ubwo umunyetiyopiya wari icyegera cya Kandansi, umwamikazi wa Etiyopiya, akaba n'umunyabintu we, yari yaje gusengera Imana i Yerusalemu. Yari mu nzira ataha yicaye mu igare rye, agenda asoma igitabo cya Izayi umuhanuzi. Roho Mutagatifu abwira Filipo ati, genda wegere ririya gare. Filipo ariruka yumva umutware asoma mu gitabo cya Izayi umuhanuzi, aramubaza ati, mbese aho ibyo usoma urabyumva? Undi aramusubiza ati, nabyumva nte se, ntabonye ubisobanurira? Nuko asaba Filipo kurira ngo yicare iruhande rwe. Muri ibyo byanditswe yasomaga ibi ngibi, bamushore nk'intama bajyanye mu ibagiro cyangwa umwana w'intama wicecekera imbere y'upfu rugoya, nawe ntiyaruhije abumbura umunwa. Yacishijwe bugufi acigwa urubanza rw'akarengane. Ninde uzavuga ibyo bazamukomokaho ko ubugingo bwazimanganye ku isi ntacyo yasize? Uwo mutware abaza Filipo ati, ndagusabye ngo umbwire, ninde umuhanuzi avugaho ibi ngibi? Ni kuri wubwe cyangwa se n'undi muntu yavugaga? Filipo niko guterura ahereye kuri iyo ngingo y'ibyanditswe amumenyesha inkuru nziza ya Yezu. Uko bagakomeje inzira baza kugera ku mugezi, wa mutware aravuga ati, dore amazi, niki se kandi cyambuza kubatizwa? Filipo aramusubiza ati, niba wemera Yezu n'umutima wawe wose birashoboka. Undi aramubwira ati, ndemera ko Yezu Kristo ari umwana w'Imana. Nuko ategeka ko bahagarika igare, bombi baramanuka bajya mu mazi, maze Filipo aramubatiza. Bamaze kuva mu mazi, Roho Mutagatifu ajyana Filipo, uwo mutware ntiyongera kumubona ukundi, ahubwo yikomereza urugendo rwe yishimye. Naho Filipo ngo arebe, asanga ari mu mujyi wa Azoti, maze yamamaza inkuru nziza mu mijyi yose yanyuragamo, kugeza ko agera i Kayezareya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 66. Mahanga yose nimusingize Imana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu Yezu Kristu uko yanditswe na Yohani umutwa 6 umurongo 44 kugeza kwa 51. Muri icyo gihe Yezu amaze gutubura imigati abwira imbaga y'Abayahudi ati, nta ushobora kungeraho atabihawe na Data wanyohereje, nanjye nkazamuzura ku munsi w'imperuka. Mu gitabo cy'abahanuzi haranditse ngo bose bazigishirizwa n'Imana. Umuntu wese wumvise Data akigishwa aransanga. Nta wigeze abona Data uretse waturutse ku Mana. Uwo nguwo niwe wabonye Data. Ndababwira ukuri koko, uwemera agira ubugingo bw'iteka. Ninjye mugati w'ubugingo. Basogukuruza banyu bariyema no mu butayu, maze barerenga barapfa. Nguyu mugati wamanutse mu ijuru kugira ngo uwuriye wese ye kuzapfa. Ninjye mugati muzima amanutse mu ijuru. Urya uwo mugati azabaho iteka. Kandi umugati nzatanga ni umubiri wanjye kugira ngo isi igire ubugingo. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Bana b'Imana, Kristo wazutse naganze mu mitima yacu, tumubone tumwereke abandi. Aya masomo y'uyu munsi aradufasha kuzirikana ku ngingo igira iti, kwiga bitera kumenya. Ejo nibwo twazirikanaga uburyo ibyago byigisha cyane mu buzima bwa buri munsi. A quelque chose malheur est bon. Mu isomo rya mbere turumva ukuntu Filipo, umwe muri ba badiyakoni barindwi, yegera abanyantege nke mu kwemera abibwirijwe na Roho Mutagatifu. Apostolat de proximité. Kumvise uburyo umunyatiyopiya waruvuye gusenga i Yerusalemu nyuma y'uko Filipo amwigishe no kumusobanurira ibyanditswe gerekeye kuri Yezu wapfuye akazuka, arangije aramubatije. Kubera Imana, amen. Bavandimwe, habanza kwigishwa wamara kumenya ukwemera kugeza ku butungane. No mu ivanjili y'uyu munsi, uyu mutwa wa 6 w'ivanjili ya Yohani uvuga kuri Yezu umugati w'ubugingo. Yezu rero turamwibuka ko yatubuye imigati amaze kubanza kwigisha imbaga, ariko bakomeje kurangwa no gushidikanya no kumuhinyura. Ni nayo mpamvu na nyuma y'igitangaza cyo gutubura imigati Yezu akomeza kubigisha kugira ngo abari bo barangamira. Hari benshi bibwira ko babatijwe bakanakomezwa bakanashyingirwa cyangwa bagahaga ubusaseridoti, bibwira ko nta kindi bagikeneye kongera kumenya ngo baraminuje mu by'Imana,
Abo Yesu arabasubiza uyu munsi ati umuntu wese wumvise data akigishwa aransanga. Yesu akongera ati uwemera agira ubugingo bw'iteka. Amen. Urakoze Yesu gutwigisha. Mwarimu, uzatinya umunyeshuri utabaza ibibazo mu ishuri. Ashobora kuba yumvise ariko agashaka ko bagenze batazamurusha. Cyangwa ashobora no kuba ntacyo yitoreyemo agatinya no kubaza, akagira ubwoba n'isoni zo kubaza. Dore ko kubaza bitera kumenya, kandi ngo aucune question n'est bête. Ubaza buri gihe aba ari umuhanga ushaka gusobanukirwa kurushaho. Dufatire urugero rwo kubaza no gusobanukirwa kuri uyu munyetiyopiya. Ibibazo bye byabonye igisubizo arabatizwa, afungurirwa ijuru. Ni koko kubaza bitera kumenya, kumenya bigatera kwemera, kwemera bikagukiza. Losali. Mutagatifu Jerome umuhanga muri Bibiliya ati wamenye Imana ute utumva ijambo ry'Imana udasoma Bibiliya? Soma Bibiliya muvandimwe. Kera ababyeyi bageraga uruhare mu kwangisha abana ishuri, bakabategeka imirimo y'urudaca, kuragira amatungo, kuroba amafi, gucuruza, korora n'ibindi byinshi bazanira ubukungu iwabo mu rugo. Ariko nta mubyeyi nubwo abatazi gusoma no kwandika wabagitinyuka kuvuga ngo nta kishuri rimaze, kuko ubukungu bwa mbere bavandimwe ari ukwiga n'ubumenyi. None se muvandimwe, utekereza ko Roho Mutagatifu azakumanukiraho ugatangira ukamenya gusoma Bibiliya utarabyize, utarize inyuguti? Mu muryango wemezo hakabura usoma ijambo ry'Imana, aho tuba mu rugo hakabura usoma ijambo ry'Imana. Erega twese bavandimwe ntawonye Yesu ubona nk'ubone, ariko kubera kwiga gusoma tugenda tumumenya buhoro buhoro. Kubera iki abamwanditseho niyamvuga igira iti turajijuka buhoro buhoro? Muri kiriziya mbere aha ubwigishwa bwamaraga imyaka ine, ariko ubu byaroroshye pe, ni igihe kitari kirekire. Rero inyigisho mbere yo guhabwa isakramentu zahozeho kuva kera na kare. Intumwa zabanzaga kwigisha wasobanukirwa ukemera Imana, ubundi ukabatizwa. Yewe n'abana bato badashobora kuvuga akabatizwa mu kwemera kw'ababyeyi babo. Gusa abantu benshi muri iki gihe kubera iterambere ari naryo teranyuma mu by'Imana, benshi barambirwa vuba no kwigishwa. Abaje mu misa bamwe bati padiri yaturambiye, yatinze misa, yatinze amasengesho, yatinze, ntibazi ko nifitiye izindi business ku cyumweru. Ye baba we, abigira umubano benshi kubera ibibazo byo gushaka kwihutisha ubukwe ubasaba kwiga amezi atandatu cyangwa atatu bakinyiza imoso, bamwe bikabaviramo kwishyingira cyangwa guhindura idini kugira ngo bihute. Nyamara mwa basore n'abakobwa mwe, mujye mumenya ko huti huti byari bihumye. Rero nimwicare mwige mumenye Imana. Uwize aramenya akemera agakira, akazuba ku rugo rugakomera. Ndetse n'umupadiri ntibahoma kumusobanurira icyo bita formation continue. Kuba warize ukitegura guhabwa ubupadiri imyaka myinshi ntibikuraho gukomeza kwiga na nyuma yo guhabwa ubupadiri. Kwiga ni ibya buri munsi, buri munsi kwiga, buri munsi kwiga, buri munsi kwiga. Kwiga ntibishira. Kwiga ntago ari ukwicara ku ntebe y'ishuri gusa, n'ingwa, amakaye, amakaramu ndetse na mwarimu, nawe ubwawe wakwigisha, ugasoma ibitabo, ugaharanira ko buri munsi ugira ubundi bumenyi bwisumbuyeho bwiyongera ku byo wari uzi. Iyo utiga uracupira uba umuswa, ukajya wiyemera ko wihagije ngo nta bintu gikeneye kumenya. Ni nayo mpamvu tuzirikana ku ijambo ry'Imana buri munsi, buri munsi, buri munsi, kuko kwiga ni uguhozaho. La repetition est la meilleure des sciences. Mu ijambo ry'Imana rya buri munsi Yesu yongera gutwungura ubundi bwenge. Umuromani we akatugira inama yo kudasiga inyigisho ubumenyi ku ntebe ati non scole sed vita discimus, nous n'étudions pas pour l'école mais pour la vie. Ntukigira amanota yo mu ishuri ahubwo ubuzima. Amen. Muvandimwe, kuvuga ntibihagije, kwiga ntibihagije, kumenya ntibihagije, ahubwo ibyo wamenye kandi wemera bifasha iki abandi mu buzima? Ubuzima bwa burigisha cyangwa burayobya abandi? Ubuzima bwa buri munsi ku mukristo bwakabaye studio. Ijambo studio biva ku nshinga y'ikilatini studere, etudier, kwiga. Studio rero ni biro, ni ishuri, naho ukorera. Buri munsi ugahora muri studio ukora. Umukristo rero buri munsi mu gushakashaka Imana akaba yamera nka wa munyeshuri watashye ababaye ari kurira, yahura n'umugenzi, umugenzi akamubaza impamvu ari kurira. Umunyeshuri akamusubiza ati ndi gushaka mwarimu. Umugenzi ati uramushaka iki se wa mwana we, nayo marira yose ufite? Umunyeshuri ati reka rero ngutura akabaro kanjye n'akarengane kanjye. Umva, mwarimu yatwigishije ko rimwe guteranya na gatandatu bingana na karindwi, none mu kizamini arahindura adukorera ubugome bukabije, azana ibyo dutarageraho. Yatubajije ngo gatandatu guteranya na rimwe bingana kangahe?
kubera ko icyo narinzi byari rimwe guteranya na gatandatu ko ari byo bingana na karindwi ubwo nahise nsubiza ko tutarabyiga none yampaye zero kandi ntabyo yatwigishije nyine none yahise ataha ubu ndi kugenda mushakisha inzira yose ngo mbwire impamvu yandenganyije umugenzi aramusubiza ati mwana komeza inzira watangiye wicike intege komeza ushakishe yewe wa munyeshuri na nubara cyashakashaka mwarimu ntaramubona juti babyeyi bavandimwe ubuzima bw'umukristo no guhora muri studio no guhora yiga no guhora shakashaka imana buri munsi nta kurambirwa no guhora teranya imibare rimwe guteranya na gatandatu bingana karindwi rero kubera ko ubuzima nta formule bugira hari ubwo mu buzima hashobora kubanza gatandatu uteranya ho rimwe ese nawe uzasubiza nkuri ya mwana uti matière non vie titurabigeraho nuko rero umuntu w'umukristo ishuri rye yakabaye kwitoza kubara kugeza kuri karindwi kubica ko mu rekaringo muri bibilia usobanura perfection ubutungane kurwana urugamba rwa roho ubutungane rero se ideal ni shuri no guhora ubuharanira ubugera hari ukupfuye ugiye mwijuru nyene ugakomeza gushakisha ukiri hano ku isi nta kurambirwa nguyu munyeshuri uhangayikishwe no kubona mwarimu ushakashaka imana buri munsi nta kurambika kugira ngo imana inyigishe buri munsi nko kumudiakoni Filipo yigishuriye mu twari w'umunyetiopia bikarangira kize abonye ubutungane nuko na Yesu mu ivanjiri adushishikariza kumva imana tukigishwa Yesu niyo nzira yo gusanga imana iyaba nange ubuzima bwanje bwose nabumaraga muri studio ishuri mu ishuri rya teolojia ndi kwiga imana nayimenye nkayimenyesha abandi umuhanga ati mukozi umunsi warambitse umwuga wawe uzahita upfa nawe umukristo umunsi wibeshye ukumva ko utagikeneye imana wapfuye byarangiye nibyo koko udafite imana ashobora kubaho fizikoma ariko spirituellement apfuye byumvikana akabaho nabi Yezu mbakukubona buri munsi ngwereke abandi buri munsi mbakukumenya buri munsi kumenyesha abandi buri munsi Yezu ugufite afite byose amen Padiri Masumbuko Ladislasi wa Diyoseze ya Cyangugu.